Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radiyo Inkingi basuje, muri kumwe na Musabyimana Gaspard hano muri studio za radiyo Inkingi Buruseli mu Bubiligi. Nkuko mubibona ndi kumwe na Jean Barahinyura akaba hariya mu Bufaransa. Barahinyura, ndagusuhuje. Komera Gaspard. Ndagusuhuje, ariko nakuzindukiye kubera ko muri iyi minsi haravugwa inkuru y'imiryango ibiri, umuryango wa Paul Kagame n'umuryango wa Fred Gisa Rwigema, cyane aho Perezida Kagame avugira disikuru ko bagomba gushaka umuhungu wa Fred Gisa Rwigema akagaruka mu Rwanda. Yabivuze mu bukwe bwa mushiki we Teta Rwigema. Ibyo bintu byakuruye amatsiko y'abantu benshi, bongera kwibaza Rwigema uwo ari we, ndetse bongera kwibaza n'umubano wa Rwigema na Kagame, n'umubano wa Kagame n'umudamu wa Rwigema. Ibyo byose rero wowe uri mu bantu bake babonye Rwigema mu minsi ya nyuma mbere ko yitaba Imana. Bwana Barahinyura, ndagira ngo nkubaze, Rwigema mwabonanye ku itariki ya kangahe? Rwigema nageze iwe precisement, ndibuka iyo tariki ko c'est la date umwana we yari yavutse ku tariki ya 24 ukwezi kwa 9, 1990. Ubwo no kuvuga uriya muhungu we Gisa Eric Junior? Oya, no, uriya mukobwa wimariye ejo bundi. Uriya mukobwa niwe mukuru mbese? Niwe mutoya. Niwe mutoya. Ubwo no kuvuga ko nageze Junior yari ariho, yari umwana yaravuye ku ibere deja, donc yarakurikijwe. Okay. None se Barahinyura, mbere ko nongera nkomeza kubaza ibindi bibazo, ubundi kugira ngo ugere kwa Rwigema byari byagenze bite? Ni histoire ndende. Ndabicamo make. Donc hari igitabo na sohoye muri 1988 ku butegetsi bwa Habyarimana. Icyo gitabo rero nicyo cyatumye banshaka bamenya. Donc finalement c'était ça. Ndakibuka cyitwa ngo 20 ans de tartufferie. Non, 15 ans de tyrannie de tartufferie au Rwanda. Ubwo rero icyo gitabo donc nibwo batangiye kuza kunshaka, ariko dès le départ bijya gutangira ni Kanyarengo waje kunshaka, ntabwo yaje aje kunshaka, ahubwo nuza vutufe kugira ngo Kanyarengo tumukure muri Tanzania aho yari ari. Kuko yavuga ko ari menase cyane, ubutegetsi bwa Habyarimana bwaramukurikiranye koko bushaka umugira rwose ubusa. Nuko ntabwo bamworoheye nabo. Kanyarengo rero abo ngabo baza kuza baje basanga Kanyarengo iwanjye. Donc hariya i Frankfurt. Donc umuntu wa mbere waje bwa mbere ni Aloysia Inyumba nyakwigendera. Niyo waje bwa mbere asanga Kanyarengo, bari baziranye. Nuko ariko Kanyarengo akaba we yaragejeje kumbwira mu magambo ye, urumva Kanyarengo kumva ngo Kanyarengo yagiye gufatanya n'abatutsi ntabwo byari ibintu evident. Donc surtout ibintu bamuvugagaho kera mu Rwanda, en relation avec intambara yabaye hagati y'Inyenzi n'u Rwanda. Ubwo Kanyarengo nagerageje no kubimubaza ibyo ngibyo, icyo kibazo aragihunga, ariko ambwira kuri barahungu ati barana abahungu ntabwo ari nk'aba bandi twarwanye nabo, barana abahungu b'abademokarate bashaka kwisubirira mu Rwanda bakagaruka ari abanyarwanda, kuko n'ubundi ntabwo bigeze bata umunyarwanda. Nibyo noneho ubwo byakira gutyo. Ubwo nyumba hageze nibwo twaje kuganira, noneho bambwira ibya FPR, ariko nta kujya mu mizingo. Bambwira ukuntu yavutse, ce qui s'est passé. Bambwiraga arizume ko hari abantu bashaka gusubira mu Rwanda. Urumva rero Gaspard, muri psychologie y'abantu ukuntu ibintu bigenda burya, iyo abantu bakubwira bati twebwe turinterese, burya uzi ko mu Gifaransa bavuga ngo
l'ennemi de ton ennemi est ton ami. Donc numvise gufatanya nabo nta kibazo kuko navuga nti nabaye impunzi, kuba impunzi ntabwo ari abatutsi bangize impunzi, n'abahutu bangize impunzi. ariko barahinyura nabyo njya mbyibazaho n'abandi bagomba kuba byibazaho. Wabaye impunzi ubundi iwanyu ni ku Gisenyi, bavuga ku Gisenyi niba bafite ubutegetsi, waje kuba impunzi ute? Ahubwo niyo rero justement ihari. Ku Gisenyi bafite ubutegetsi, bakuye ko njye ndi umushiru. Aho ngaho ariko kuba presi, abashiru nibo bari bafite ubutegetsi kandi barabyigambaga, ibyo nta wari ubibe. Uzi ko Pritari muri biriya byiswe kugerageza gufata ubutegetsi kwari izindi, nako kwagiye byageza sa Fonsero kuri ubu bituma tumererwa nabi cyane, abantu bitwa kuba abaturuka mu bugoyi bose. Wahunze rero muri ibyo bintu byari izindi? No, ntabwo nahunze, sinari mu Rwanda se njyewe, nako sinari mu Budage, ntabwo nari mu Rwanda. Oya, ndavuga ujya mu Budage uhunga nuko waruhunze bakurikiye ibintu byari izindi kubera ko bafataga abantu. Dusubire inyuma, navuye mu Rwanda muri 1973 mfite buruse ngiye kwiga mu Burusiya. Ni muri 1973 mu kwezi ku itariki ya 30 ukwa 9 nagize i Moscow ku itariki ya 1 ukwa 10. Ubwo i Moscow niho namaze umwaka niga Ikirusiya, nuko none baza kunyoroza ko nagomba kwiga i Leningrad muri Académie des Beaux-Arts. Ubwo rero mu Burusiya naje kuva ibyo ntabwo nakurirwa mvuga impamvu yatumye mvayo, ko byaza kuja kure cyane. Navuyeyo maze y'imyaka 2, plus précisément muri 1976 niho navuyeyo. Niho navuye mu Burusiya ndagenda njya mu Budage, ariko mbere yo kuva mu Burusiya hari konsula y'Abadage iri hafi ku muhanda nari ndiyo i Leningrad. Najyaga njya gusoma ibinyamakuru, noneho mbaza konsula wari aho ngaho, ndamaze ndetse yari Umudage, maze ibyo mu Budage ndamubaza, ambwira ko ampadresse, arambwira ati hari ahantu mushobora kubona bourse, hari organisme itanga bourse abantu bavuye mu Burusiya, ampadresse yaho. Ubwo navuye mu Burusiya, navuye aho ngaho nyiri Moscow, mfata train nk'ubusanzwe ndagenda njya mu Budage. Ariko mu Budage nabwo kugira ngo hari ibibazo abantu bashobora kwibaza icyo gihe, ntabwo twari turi mu bihugu, Rwanda ntabwo rwari mu bihugu bikenera visa pour l'Allemagne. Icyo gihe twashobora kugenda tukinjira mu Budage nta visa, ufite passport nyarwanda gusa byari bihagije. Kuko ninjiye mu Budage rero nahageze, sinibuka icyakora itariki neza, nshobora kwibeshaho iminsi, ubanza bishobora kuba ari ku itariki ya 15 y'ukwa 2 76. Voilà. Nuko ugeze mu Budage rero uriga biriya byari izindi bije, uravuga utekana igumireyo. Ubu nicyo cyari kinjyanye, ntabwo nari ngiye mpunzi, nari ngiye gusa mpindura igihugu. Hari impamvu zabiteye, ariko ubona twazazigaruka kuko safari hari aho bihuriye na politiki, nabyo essentiellement politiki d'ailleurs, ariko ntabwo nakurirwa kumbuciye mu ngubu byamara igihe kirekire. Ubwo mu Budage nagezeyo nza kureba organisme consul yari yampaye, bahita bampa bourse, ntabwo byatinze. Ubwo ntangira kurza Ikidage mu mujyi witwa Marburg mu Budage nyine. Kuri Ikidage yamaraga amezi 6, donc pratiquement byaje guhura na mwaka wa l'année académique yo muri 1976. Urumva, ubwo ngeze aho rero nibwo banyohereje Hamburg muri Académie des Beaux-Arts, kugira ngo nkomeze ibyo natangiye mu Burusiya. Hanyuma ngeze aho numva nshaka kwiga ibindi, nshaka gufata kwiyinforme, bambwira ko nshobora kwiga effectivement gufata indi filière ya économie. Ubwo noneho byo muri Académie mbivuyemo des Beaux-Arts, nkomeza
muri École supérieure du commerce y'i Hambourg. Ubwo aho nahavuye mbonye lisansi muri économie de transport international, marangije ariko nabwo numva atari suffisant kuko yari formation ijyana iri agence harimo pratique na théorie. Ubwo none nshaka kuja muri université en bonne due forme, ubwo ntangira économie, sciences économiques et politiques. Narangije muri 1982. Bon, nuko na kabiri cyangwa na gatatu. Ubwo ngeze aho ndangije université, maze kubona ma licence en sciences économiques et politiques, nako maîtrise en sciences économiques et politiques, nja ku baza organisme hagati aho yarambaye bourse ndetse nshobora gukora troisième cycle, bigenze bityo nshobora gukomeza. Ati nta kibazo, nshobora gukomeza. Ndamushaka nubona directeur de thèse, ndamushaka nza kumubona dans le sud de l'Allemagne. Ubwo rero kugira ngo nze ubwo ibyo ndi kubwira kugira ngo tugusha ku ngingo ubwo itinerary yanjye yo kugira ngo mimpunzi. Justement naho ngaho mu gihe nari muri université aho ngaho nari mfite icyo gihe periode ya stage za pratique. Nakoreraga muri Deutsche Bank Frankfurt, ariko ikaba yari ifite yagomba gutangirirwa muri Bavière. Ubwo rero icyo gihe ariko hagati aho naroje passport yanjye muri ambassade kugira ngo bayiprolonge. Renza aho aravuga ati nta de question, ntabwo ushobora prolonge passport yawe, ati wewe nushaka nubona igihe ugiye gutahira uzabona wiyemeje gutaha uzambwire passport yawe nzayiprolonge en conséquence hanyuma utahe. Uwo ni Ambassadeur Renzaho Juvenal. Ambassadeur Renzaho Juvenal. Ubwo nari natangiye stage pratique, ariko naho ngaho muri region abayobozi des étrangers bambwira bati mva rero kuko nari maze ngiye kurangiza umwaka nta passport mfite, bati gukomeza kuguha titre de séjour nta kintu ufite, nta rupapuro officiel ufite, turumva ari ibintu binaniranye bitunanije. Ubye urahita muri ibintu birahitamo kimwe, ugende ukora ibyo ambassadeur yakubwiye uje gufata passport utahe, cyangwa se usabe passeport des étrangers, kuko mu Budage icyo gihe hari possibilité yo gusaba passeport des étrangers bita Fremden Pass, cyangwa se usaba ubuhungiro. Noneho mpitamo gusaba ubuhungiro. Nuko wabaye impunzi. Nuko nabaye impunzi. Ubwo rero wabaye impunzi wandika n'icyo gitabo. Effectivement. Hanyuma rero FPR imaze kubona icyo gitabo isa kumva etanari ndimo j'étais écrit, donc narakariye ntuza regime. Ndabyumva. Wanditse igitabo rero FPR ije kukureba. Oui, baje kundeba mu kwezi kwa Kangahera, Kanyarengwe yagize wanjye banza mu kwezi kwa Munani. En tout cas, pas plus d'un mois. Oui, attends. Ubwo Kanyarengwe yaraje ari FPR mwohereje? Oya, no. Wewe ndashobora kuba baramuguriye tiki kuko nje nari ntaramuhereza tiki, ngiye kubona mbona yaje. Ariko negotiation kugira ngo aze mu Budage, usuko nari mfite umugore wa uramuzi Immaculée. We yaraziranye na Kanyarengwe, bigaragara hanjye ntawe Kanyarengwe nari muzi. Physiquement personnellement. Ubwo naje avec son intervention ko twamenye ko Kanyarengwe yagize ibyago, abana bari baragize ibibazo kubera we tuza kugira compassion, ubwo ndeka muhamo ndebukuna
namutumira azi ninjye wamutumiye rwose araza icyakora kugeza yaje ntaramuhereza biye ukuntu kuvuga ko ari FPR yamuhaye biye kuko we nta mafaranga yari afite yo kugura biye ubwo ageze aho ngaho abiwacu ubwo en fait ibintu contact yanjye na FPR yatangiye au travers de Kanyarengwe. Mbese wasanze icyo gihe Kanyarengwe we azi FPR? Yarimo deja. D'accord. Yarimo kuko uwo mudamu waje kuza plus tard Kanyarengwe amaze kugera iwanjye ari we watangiye le travail de récupération yo kunkonvenga ngo njye muri FPR aroizia inyumba nyakwigendera niwe yaje akurikiye ko njye ntabwo yaranzi byumvikana nuko ariko Kanyarengwe yaramubwiye ati ndi ku mugabo aramuvuga ati wenda natangiye kumuinteresa c'est tout nta kintu barakwenteresheje rero uremeye hanyuma ugiye c'est pas aussi simple que ça ntabwo banyenterese ngo nemere c'est pas aussi simple kuko nk'umunyarwanda wese j'avais des réticences uretse ko ahantu hari point faible nuko njye nari impunzi kandi Kanyarengwe nawe akaba ari impunzi no kuba Kanyarengwe ubwe yari yaravuze ko atazongera gukorana n'abatutsi ko ari ibintu indahiro yarahiye ibyo byari bizwi mu Rwanda ukabona ati kamemo abantu Kanyarengwe yagiye gufatanya nabo ndumva umuntu yabagira icyizere c'était ça le déclenchement akantu déclencheur katumye bigenda bityo ubwo simvuga ko mbyemeye kujyamo ariko icyo gihe inyumba yaraje asubirayo nta akoro yanjye ajyanye none ubwo agiye kugaruka yongera agarukana noneho na Rutaremara Tito Rutaremara aza afite na un document kuri histoire du Rwanda ibintu yari yaranditse aho mariye kubona muri iyi minsi ibintu nabonye yanditse kuri Twitter niko nabonye iyi histoire yari ibintu bivangavanze bibeshye ibinyoma byamba ubusa nibyo mbese arimo azukura ubu ngubu ibyo yandika ubu ngubu byampaye preuve ibyo naribonaga ari byo kuko puri abanyarwanda bose barumvikanaga bari inshuti barabanaga abahutu n'abatutsi barabanaga barakundanaga mbese ugasanga ibintu byo muri 59 ari amafuti bitaragomba kuba en fait biriya bintu yanditse hariya ni hariya kuri Twitter muri iyi minsi ni nka resume y'ibyo ngibyo nk'ibyo ngibyo ya resume kubera nabonye ukuntu handika ibinyoma beshya bavuga ko ngo turi abana batwigishaga c'était croyable nk'aho cya migani donc ni ibyo namwe numva rero iyi histoire uzanye ntawe ushobora kwemera c'est pas possible ntawe ushobora kubyemera ibi ngibi niba muvuma yanyu iteganyije ibyo ngibyo hari ibintu byinshi mbona duhuje wenda murashaka gutaha mu Rwanda muri impunzi nanjye nashaka gutaha mu Rwanda ndi impunzi kandi kuba narabaye impunzi ntabwo ari abatutsi bangize impunzi nta mpamvu yatuma rero nikoma abatutsi ngo bagize bagize no ariko ibyo bintu byawe by'intuza bya histoire ntabwo byemera nabwo yasubiyeyo ntemeye kwinjira muri FPR donc ubwa gatatu noneho umuntu waje kunkonvenka ni Fred Rwigema donc ubwo ushobora gutangira kuri nkuda tugakomeza ikiganiro kuntu Fred Rwigema aje kukonvenka atese yaje mu Budage no yanyuze mu Budage yari afite Scar yafite Scar ari muri hotel je crois Sheraton iri kuri aeroport Frankfurt arampamagara arantelefona ambwira uwo ari we aranyibwira ndamubwira nti saba reka nze kumureba twaganiye en fait ari muri transit ariko ari muri hotel ubwo rero Rwigema turaganira umuntu wari ufite position gentleman ntabwo yari gentleman il était bon vraiment yari umuntu gentil ntabwo ari bya bintu byo avuga byo
byo kurenganya kurimanganya guca hirya no hino cyangwa se bakunda kukubwira gusekera kandi akubeshya. Rwigema namufashe ko umuntu sincere. En fait icyo yaje kunsindisha ko nari namubwira ko ntashobora kuza muri ibyo bintu, nambwira tumva twebwe turi un mouvement démocratique, niba hari ibintu unenga biriya bintu biriya icyo yakuzaniye nta kibazo, ushobora kuza noneho tukabidisikutaho. Urumva ko atari ibyo wabivuga njye twabivugana njyenyine kuko njye mpagarariye umuryango ariko ntabwo mvugira umuryango. Ati iyi fodere kuza tukazabiganiraho muri komite centrale tukareba, noneho ugatanga amahando mahoro cyangwa kuri biriya bintu bibaye ngombwa dokima ikaba rakompoze nta kibazo. Numva ari honnête kubona ko effectivement donc niba contre ibintu ntabwo napfa kuba contre hatanze possibilité ko dushobora kubiganiraho tugakosora tukagira duke bose ibyo ntabwo nabyanga ndabimwemerera. Urumva ubwo icyo gihe ariko nkabona nari mfite exposition ku kwezi kwa munani, ndamubwira nti mfite exposition nza ubwo nshobora kuzaza mu kwezi kwa cyenda, ariko hagati aho cyane nibagiwe nuko Rutaremara yongeye kugaruka akagarukana na Kagame. Ikintu cyane nibagiwe uburyo yaje bwa mbere, ubwa mbere haje Nyumba, ubwa kabiri haje Nyumba na Rutaremara, ubwa gatatu Rutaremara yaje ari kumwe noneho na Kagame n'inyumba. Bazi wanjye Kagame yaracumbitse muri hotel Intercontinental Frankfurt na Rutaremara, nuko bazi wanjye turaganira, ariko bongeye gusubiraho justement comme avant, bongeye gusubirayo nanone ntabyemeye. Nyuma yabo niho Rwigema yaje kudadubura ku ntuza justement kuri. Ariko ufite akabazo k'amatsiko barahinyura. Kagame ahantu hose yagiye muri ibyo byo kugenda babonana n'abantu, najyaga numva Mushayidi avuga ati Kagame ntabwo yavugaga, ntiyanywaga inzoga, akaka icyayi, ahageze hose akaka amazi. Wowe wageze iwawe wamubonye uteye icyo gihe? No positif ntabwo ikuvuga niyo twazi uzi ko Abanyarwanda iyo bahari bati burya Rutaremara yakunda gutera urwenya cyane. Urumva na Kanyarengwe bari waje noneho kuko ibyo byose bagiye baje basanga Kanyarengwe waje. Ubwo hari abagiye twagiraga tukaganira rwose abantu bagaseka muri urwego rw'ibitekerezo. Niho nafashe Kagame afite amataratara, urabona ko nanjye nambaye de lunette, ariko yari afite ikibazo we wari wabonaga ari nka loupe, kandi bamuperezanse ko ari majoro. noneho mfata amarinete ndayafata igipipe nyakuramo ndamukuramo ndikumaze c'était dans le cadre yo guseka kublaga. none se ko umusirikari ukaba ufite amataratara ameze nk'imbuga nka lupe kuko kwagura amataratara washobora kurwana koko ukuri kurugama amataratara kamenetse wabigenza gute? Urumva byari rafaso yo kuganira kugira ngo twisekere. Nta na rimwe nigeze mbona Kagame aseka byo guseka. Yabumuraga umunwa cyerekana amenyo mesite tu. Yabumuraga umunwa gusa kerekana amenyo. Nta kindi vraiment ntabwo nigeze mubona aseka guseka. Mbese mwe bavuga ngo guseka ugakwenkwenura? No, voilà, ibyo ntabwo nigeze mbibona. Bamaze hafi umunsi wose wanjye, ariko nta na rimwe nigeze mbona uwitwa Kagame aseka.
babivuze rero gutyo ntibabeshye n'ibyo nabonye njye Rwigema rero ubwo ni ubwa gatatu bwa kane dayeri ubwo nibubonanye nawe muri hoteli ye nari maze kukubwira kugira ngo ankomvente umbwiye ko yari yakubwiye ko ibyo Rutaremara yanditse ko wazaza mukabihindura muri yo mudisikita n'abandi urumva ni demokaratike ntabwo nshobora kudesida mu mwanya w'umuryango twabitaga ariko uje nka gurupe nka komite twaje inama none iyo dokima tukayihindura urumva aho rero yampamije site demokaratike site juste ubwo nibyo noneho nibyo nta kibazo sida ko tugiye mwemera ko nzaza ariko ko ntashobora kuza mbere y'ukwezi kwa 9 kuko icyo gihe nari mfite ka exposition in Frankfurt narateguye kandi nabwo gushyikiye nzaza icyo gihe mu kwezi kwa 9 yabohereje tike agenda njya i Kampala mu kwezi kwa 9 muri 90 rero urumva bo muri gahunda yabo ibintu byari byarateguwe byari pre ariko urumva ko iyo gahunda yo kwataka igihugu ntabwo nari nyizi urumva ntabwo bambwira ngo bagiye kwataka banyinjizaga d'abord pour ishyaka ngizeyo nagizeyo rwose Roberikate kuko umugize uriya Janete ari mu bitaro umwana yavutse uriya mwana w'umukobwa wimarije nuko ubwo nyumba niwaje kumfata ku ntuza kuri aeroport y'Entebbe nuko turagenda njyana kwa Rwigema iminsi yose rero kuva ku 24 kugeza iminsi kugeza ntaha n'ubu nari kwa Rwigema nagiyeyo amfete nsanga Kanyarirwa Kanyarirwa hagati aho yari yaravuye iwanjye yarasubiye muri Tanzania ubwo nagiye i Kampala yongeraho musanga kutumarana iminsi tuganira mumarana iminsi aho ngaho kwa Rwigema se reka nkubaze n'ubundi abantu benshi ntabwo babizi we wageze mu nzu yiwe hari hameze hate icyo gihe yabaga wenyine byagendaga bite kugira ngo mubaho ngaho mu nzu ye ibyumweru yabaga wenyine umugore yari mu bitaro donc yari afite inzu ariko yari afite une grande villa inzu y'umutegetsi mu mujyi wa Kampala hagati ntabwo nakwiye kiva ngo nahangaha naha kuko Kampala sinyigi nta plan yayo nari mfite ariko yari iby'umutegetsi inzu nziza yari ifite un niveau hasi kuko yari yubatse ahantu hameze nk'akantu k'agasozi ku buryo igice cy'imbere iyo wabaga uturutse winjira muri iyo nzu wabonaga ari deux niveaux hari inzu iri hasi n'inzu iri hejuru nibyo bita domicave voilà ubwo non yari inzu nziza c'était bien muri kwa Rwigema rero niho naje guhurira n'uwitwa Bunyenyezi ariko ntabwo yaje kugira ngo twahuriye twahuriye yaje kwa Rwigema ngiyo bahurira nawe uretse ko muri iyo minsi wabonaga Rwigema hari ibintu bimeze nka ntuza nka nervosité asa n'umuntu udatekanye mbese ubona hari ikintu nervosité dans le sens y'uko kuba ashaka wabonaga nuko ntari umusirikare nyine ngo ntabimenya ariko nabonaga hari activité kuko hari umuntu yize kunzanira wari umuserija muri dans les phares w'umusirikari
arazana aramumpresenta aransuhuza izina rye naryibagiye malheureusement ambwira n'ukuntu igitabo cyanjye bajyaga bagisoma bihishe i Kigali ambwira ko yagisomye etc etc nuko ariko nkabona umunsi umwe nkabona Mamadu Mukundwa yabaga yambaye ansibiri ubundi naje kubona nkabona ari Anthony militaire donc urumva ko yarabaga agiye nko kuorganiza abasirikare nuko naje kubyumva Twitter ariko kurya ko ari umuntu ari umusivile kiriko fabanza turi abatesi ntanduza ntabwo je ne me suis pas rendu compte que icyo gihe ari urugamba rurimo gutegurwa kuko yigeze gushaka kubikomozaho ashaka kubimbwira namwe ariko ibyo byo kugira gutera igihugu mwaje musipata ko ntabwo ari ibintu icyakuvaye ko yabimbwira mbwira ko ntabyemera byo nuko icyo nicyo ni nk'akamenyetso nabonye none umunsi umwe igihe kiri hafi kugera niba ntibeshya hari ifoto mperutse kubona bari kudifiza bashobora kuba bari kwikondera ifoto ndi kumwe na Rwigema na Kanyarengwe iyo foto yafashwe umunsi wa nyuma mfete kuko muri uwo munsi iyo foto yafashwe Rolando Kanyarengwe yaratashye urumva nanjye nagomba gutaha Rolando nta avion de ligne yari ihari noneho le surlendemain donc le 28 cyangwa se le 29 niho bafashe ka petit porteur banjyana muri ka petit porteur de Kampala au Kenya muri kukora aéroport intérieur yitwa Wilson Airport fait kugira umuntu localize amadate exactement nuko nageze Frankfurt le premier wageze Frankfurt le premier tariki ya mbere kwezi kwa 10 no kuvuga ko FPR niho yateye mbese yari nageze le premier bon ariko non c'est un peu bizarre quand même none se mbwira icyo gihe Kagame bari bamaze kumworeza muri iyo minsi bamworeje muri Amerika sinzi ubwo twatangira ibyo tuvuga muri umubano wa Rwigema na Kagame icyo gihe wari umeze ute waba warabyumvise waragerageje gutera icyumvirizo cyangwa se mu byo bakoraga mu byakorwa ukabibona umuntu avuze ko umubano wa Rwigema na Kagame icyo gihe byari bimeze bite icyo gihe directement nta kintu nashoboraga kurumarika d'abord ukomeje kuza muri kuvuga ngo bamwohereje muri Amerika ari ibintu bajya bavuga ngo Kagame ngo yari agiye kwiga ibyo bakunda kuvuga ko muri Amerika ngo ishuri rya gisirikare nje uko byinterpreta ntabwo Kagame yari agiye kwiga yari agiye kubona instruction za CIA yagiye kubona amabwiriza ya CIA kuko naho ngaho i Bugande yari umusirikare CIA ni ruriya rwego rw'ubutasi bw'abanyamerika oui justement CIA ni kubivuga mu gifaransa CIA donc yageze hariya deja yari muri CIA il avait été recruté ari mu Buganda aho ngaho iyo ngiyo ni point abantu bagombye kumenya yari muri CIA yagiye muri Etats-Unis agiye kubona amabwiriza mu by'ukuri ni exact agiye kubona amabwiriza y'ukuntu azabigenza ariko aho ngaho hari ikintu hari utuntu twinshi dutandukanye ndagira ngo umenyeshe ko iyo nama bambwiye ndasubira inyuma ho gatoya iyo nama bambwiye Rwigema nawe yambwiye ko nzajyamo tugakora kuri ya document urumva quand même c'est un point important tukayihindura iyo nama nta nama yabaye nagiyemo uretse ko hari inama badutumiyemo
ntabwo badutumiye Rwigema afashe Mercedes yaradutujyana atugeza aho ngaho bagomba kugira inama na ba Rutaremara bari bahari nabo ngabo na Musoni Prote na Nyandera kuko twebwe ntabwo iyo sare bari yari mu inama ntabwo twayinjiyemo Kanyarimwe nanjye twasigaye inyuma ntabwo twinjiye c'est un petit détail quand même qu'il fallait ntabwo twasigaye mu modoka ze ntabwo twasigaye mu modoka twavuye mu modoka tuninjira muri iyo nzu bari kugiramo inama musigara inyuma y'urugi ntabwo twasigaye inyuma y'urugi inyuma no ntabwo twasigaye inyuma y'urugi twarinjiye ariko muri icyo cyumba bari kugiramo inama ntabwo twakinjiyemo igihe maratubwiye tumwe mwicaye aho ngaho icyakora birumvikana ko icyo gihe barimo kujya inama y'ukuntu organiza batanga imyanya cy'isoraki kuko ni Rwigema watujyanye donc ashobora kuba ni Rwigema wempoje ko Kanyarengwe aba vice president nje nkaba komiseri ntuza ushinzwe amakuru n'itangazamakuru de la publication oui nuko inama bayirangije sont sortis baratubwira ati Rwigema arazadufata turinjira twinjiyemo badusuje ubwo Rwigema batubwira ati ngaho ndaba presence Kanyarengwe n'uriya president chairman undi yabaye commissioner ubwo birangira bityo pour la recherche ubushakashatsi n'itangazamakuru n'itumanaho byose ubwo nuko c'était terminé etc buri tugaruke no kuri aéroport twari tugezeho ibyo yarumbashije bya Kagame yari muri États-Unis effectivement warumbaje ngo iki nari nkubajije ni Kagame nyine ubwo bohereza muri États-Unis wari umaze kumbwira ko yaragiye gufata amabwiriza ya CIA ko ataragiye voilà yaragiye ntabwo yaragiye kwiga ni couverture yabyo ariko yaragiye gufata amabwiriza naho kubyerekeye ku mibanire na Rwigema nta kintu nakubwira nzi kuko nzi ko Kagame ya telefone kabiri ndi kwa Rwigema nanjye turanavugana d'ailleurs anabwambwe ko ari umusirikare wo mu Rwanda witwaga nde ashobora kuba yarapfuye ubu ngubu Munyaki antuka n'umufisiye wari kumwe na Kagame ambwira ko ari kumva ko Kagame ari kuvugana nawe ko ntashobora kuba interese no kwinjira muri FPR kandi icyo gihe koko yaragiye irafe certaines choses no mu guhunga barahunze ahunganye n'abandi ariko ageze kuri Goma aragaruka uwo ninde ujuna wenda ndaza kukibuka mu gihe turi kuganira ku kintu cy'ingiyo Munyakazi ari ntanduka rero officier wari kumwe na Kagame Munyakazi yageze asubirayo nibyo hari n'aba Mutambuka hari basubiye uriya Murasira wabaye minisitiri w'ingabo nawe yasubiyeyo kumvuga ari Munyakazi ni Munyakazi ubwo ari Munyakazi niwe cyaveye tekombere kuri par Kagame aparama kuri ibyo Kagame yambwiye kuri telefone wowe rero urambwira uti Kagame yagiye muri Amerika agiye gufata amabwiriza y'uko ibintu bizakurikirana ni ukuvuga mbese ko kuri wowe Rwigema abanyamerika batamwisangagamo uretse ko na Rwigema atisangaga mu banyamerika ko Rwigema muri nature ye yari nationaliste convaincu ntabwo yavugirwaga umuntu ukunda igihugu cye kurusha abandi yakundaga abanyarwanda ntabwo yakundaga abatutsi yakundaga abanyarwanda realite wenda hari abavuga ko ndi kumukorera propaganda ni umuntu narebye nabonye turaganira turakundana neze tuba n'inshuti abumva ngomba kugira isoni zo kuba nakunze Rwigema no yari umuntu w'umugabo yari umuntu w'inyangamugayo ariko ahubwo
aho uvuga nge indice nabonye naje kumva ko ari byo yatinyaga nuko ukuntu Bunyenyezi nakuye ko twahuriye kwa Rwigema ubwo on a partagé la table noneho un moment donné Rwigema aza kuba nk'usohotse gato abavuye muri salle à manger sinzi ahantu yagiye wenda yaragiye kwa mugabo utatu muri sinamenya icyo gihe nubwo nsigarana na Bunyenyezi nanjye kuri table bon rero usigarana n'umuntu ngo mutaziranye en fait c'était un peu compliqué ntabwo twashobora kwicara ngo tubibirage gusa twe kuvuga Bunyenyezi turaganira ariko aningura cyane imigani dans le sens yo guhunga dans le sens yo kuba abantu abijyana mu mateka y'u Rwanda mbese tutavuga ntarangaje ko commande ufite mutavuga rumwe kabisa vara urakoze tutavuga rumwe ubwo Fred yaje kugaruka asanga ndimo kuvugana nawe amaze kugenda niho numvise ko hari icyo rikoshoza kuko icyo gihe Fred yarababaye cyane numvise ko kuba naganiriye na Bunyenyezi byamubabaje kandi malheureusement nta kintu ntabwo yari yanteguje ati umuntu ameze atya ngo menye ukuntu mbyifatamo nuko niho naje kubona ko hari ikintu hagati ye na Bunyenyezi n'Abayingana urumva ikintu ariko ntashobora kudekirima ngo menye ngo cyari iki kimeze gitya ariko hari ikintu nibyo gituma donc ngeze mu ubwo twari ndi Nairobi niho twari tugeze ndagiye noneho ngeze mu Budage kuko hari ahantu nza gushamikira kugira ngo nkomeze kuri ibyo ngibyo ndi kuvuga nuko nageze i Frankfurt noneho umuntu witwaga Masabo yitabye Imana muri koridashira witwaga Masabo Jean Marie Vianney yari afite umuryango witwa abadahemuka sibyo abadahemuka we oya no ni ikintu nk'icyo ariko ntabwo ari abadahemuka ndakibuka ndi bukirere je me souviens aussi légèrement ariko yakoranaga cyane na Kimenyi yakoranaga na Kimenyi Alexandre professeur Kimenyi Alexandre wari muri California ubwo numva Masoro Ntevunye ati abana batashye koma turi le premier mvuye Kampala urumva abana batashye ntawe bahutaza ntawe bagira bate ariko batashye bemye bararwana n'abasirikari nta kintu bakora ku baturage no ndamubwira nti ibyo ngibyo se ubikuye Masa ati ntabwo bizi se ibyo uri kuvuga ni amafuti uti kandi mvuyeyo none ngo nuko ubwo niho yambwiye ko ntuza Lorandome andi telefone ambwira ko Rwigema bamwishe kandi yambwiye ko bishwe na Bunyenyezi n'Abayingana tuza kurasanga finalement Twitter niho naje kumenya urebe ukuntu ibintu ari grave Rutaremara kuva icyo gihe FPR nta kintu yatubwiye kandi ngo turi membre ba FPR Kanyarengo nawe ubwo yari yabaye dépêchage juste mu Birigi bon yari abizi sinari mbizi twabimenye un mois plus tard nyuma y'ukwezi
no twamenye ko Rwigema yishwe yapfuye kandi nabwo ntibatubwira icyamwishe urumva ubwo rero niho noneho ibyo uvuga umuryango wa Kagame na Rwigema no umuryango wa Rwigema pa Kagame umuryango wa Rwigema na Bayingana na Bunyenyezi abo badamu bari basigaye ngo bagombaga kwandika ibarwa bafatanije basobanura ko abagabo babo baguye ku rugamba ariko batishwe iyo barwa ndumva yarahise icyo gihe voilà naho byo kuba Rwigema na Kagame byese barabanyera abasore squejanse ariko icyo nzi cyo nuko Rwigema niwe wari mukuru ariko Rwigema akaba ari umuntu wumvaga ko Kagame yari ibyo bita mu gisirikare inapte yagiye mu gisirikare kubera Rwigema Rwigema yaramuvugishaga amucyaha rwose ntabwo ari umuntu biriya byubahiro afite ngo ni umujenerali n'iki widakora kandi umuntu urangwa n'ubwoba iriya dictature ye biba byo gushaka ni umuntu ushimishwa nuko abantu bamutinya kumva ko abantu bamutinya bimuhesha ishema uzi ko akantu kenshi yakunze kuvuga ko aramutse amenye ko ugiye kumwica aho yagutanga akakwica akunda kubivuga kuko ntabwo aba yisha ni ubuzima bwe nyakuri ndebye mu gitabo nanditse ariko hagati aho kuvuga no gutaruka igitabo nanditse muri 1993 cyitwa Les années fatidiques pour le Rwanda sanze ngo ko mu Budage hari association yitwa Abadaha voilà c'est ça Abadaha rero niyo ya Masabo Abadaha rero ngo yari zari ingabo zo mu Rwanda rwa kera ku bwa Rutarindwa zategekwaga ngo n'umuntu witwaga Rwamanywa hanyuma rero bariya niyo zina bari barafashe bariya mu Budage Masabo yari yarambwiye ko ari n'igikoma ngoma bari prince muri amazu y'ibwami ubwo rero hagati ya Kagame umbwiye ko Rwigema ari wamujyanyeyo ari umuntu udafite amagara niyo mpamvu bavuga ko yagiye mu byo kuneka ndetse kubera ko atarashoboye kwirukanka cyane ariko akagira ubugome burya ubugome Kagame n'ubugome ni synonyme il est méchant à outrance sinzi ukuntu nabishushanya ariko niko bimeze kuki ubivuga se ufite ingero zifatika zerekana ko afite ubugome à outrance tekereza umuntu wiri wanjye baganira tuvuga tugira dute duseka ariko ntagire na rimwe aseka byo guseka umva ari kandi toujours avugira ku mutsi w'iryinyo reka turebe ko twacogoza ikiganiro ariko mbwira hagati aho umugore wa Rwigema uriya Jeannette Rwigema ntabwo mwigeze mubonana na rimwe si twarabona bizine cumbi kagiwe tutabonana wambwiye ko yari kwa muganga kubera ko yari ari mu bitaro ariko yageze arataha wese umuntu agomba umuntu akubajije ati umudamu wa Rwigema Jeannette wamubonye ute wavuga ngo iki narubonye ari umudamu simple kimwe n'abandi twanaraganiriye d'ailleurs nsubiyeyo mu kwezi kwa 11 ko twagize inama ya FPR aribwo bancumbikishije kwa Kare Kayihura ntari nzi ko ari umusirikare en fait nuko Jeannette ubonye ari umudamu usanzwe
nk'umudamu mu rugo, yari umudamu mwiza très gentil ucisha make, ariko nta kindi kintu special namukubwiraho. Gusa ubwo bwa kabiri ngiye Kampala nkaba telefone ngabura nanyohereza umushoferi kanonize kumureba, kuko twari twamaze kumenya ko umugabo yitabye Imana. Icyo gihe nagiye kumuha mes condoléances, umugabo umushoferi araza aramfata angeze iwe. Turaganira gato nuko, ariko nabuze icyo mvuga, nawe yabuze icyo avuga. Misi by'umuntu uri muri de nyine sinsafe kwadi. Ndeba ko kana ka junior karimo gakina kagira gute, bon arambwira ati ati nyakwigendera ajaga avuga igihe cyose ko amubwiraga ko udashaka urugamba. Nibyo namubwira, nawe mubwiraga ko ibyo urugamba tutari byo, ariko byarabaye se nta kundi. Ariko nta kundi kuntu kudasanzwe namuzi ko ntabanye nabo, ntabaye kwabo se wenda n'ukwezi ko muri icyo gihe iyo minsi namazeyo nari iwabo en permanence. Ariko nigeze gusohoka anjyanye aho kaje guhakwara acumbitse, acumbikanye na Bizimungu. Ndabasuhuza, turahura turaganira, kaje kuko n'abantu yari yazanye nabo setu gutsubira kwa Rwigema. Ariko se ndashaka kongera kubaza kuri ya Jeannette, ntabwo wigeze umenya avuka he, avuka kwande, ababyeyi be ntabwo wigeze ubikomozaho? Ibyo ntabwo nigeze mbikomaho rwose, nta kintu nigeze mbimenyaho. Uretse ko yari umudamu wagaragaraga nk'umudamu très respectueux, ufite ikinyabupfura, umwana mwiza, cyane ko namubonaga. Nta bavandimwe abavandimwe be wigeze umenya, abasaza be, bashiki barumuna be? No, icyo gihe nariyo kabiri cyari igihe kigufiya. Niba nagize 24 ngaruka le premier, donc nuvuga ko navuye Uganda nuza 29. Uvuye 29 umbwiye ko ku itariki 11 y'ukwa 10 y'ukwezi kwa 11 wagarutse i Bugande? Ubwo bari baguhamagaye nguze mu nama? Ngiye mu nama. Icyo gihe rero nibwo paraza indege nayifatiye Frankfurt. Ngiye kwinjira mu ndege nsanga mfite umwanya wa ntuza wa Professor Kimenyi n'uwanjye biri dufite siège. Mwarajyanye Kimenyi? Twarajyanye Kimenyi tugera ni Kampala. Kugeza nge nari impunzi, we ntabwo yari impunzi, yari afite passport yo mu Rwanda. Ariko twaraye tuganira icyo gihe, niho navuganye nawe ndabwira ati rwose biriya bintu by'intambara nge ko kabishira amakenga ntabwo bishimishije, kubera ko biriya bishobora gutera imvururu mu gihugu, bishobora gutuma abaturage barakara bagatangira kurwana n'Abatutsi. Ibyo ni ibintu bishoboka. Kimenyi aransubiza rwose nta gushidikanya, tumva rero ibyo birashoboka, ariko abari mu Rwanda bashaka bazabice, ariko bazataha abazasigara bariho neza. Twansubije ikibazo rwose très résumé, très strict, très concentré. Ariko mfite akandi kabazo k'amatsiko. Icyo gihe Rwigema yari ku rugamba, nako Rwigema yari yitabye Imana, ngo Kagame niwe wari uyoboye urugamba mu kwezi kwa 11. Ninde wagutumyeho se invitation, icyo bita ngo ni invitation, ninde waguhaye ubutumire muri iyo nama? No, icyo gihe ni FPR, ni Rwanda Rutaremara. D'ailleurs icyo gihe niyo FPR yari yarantumiye, ntawe nibuka exactement les détails, ntawe nzizi. Barantumiye cyangwa banza ntuza Aloysia yabanje ku telefone ambwira ko hari inama, ambwira itariki yazabera inama. Ndabyemera ndagusaba banyereza tike ndagenda. Iyo nama mwayiteraniye muri nk'abangahe?
yewe se abenshi bari bavuye mu mahanga daye, hari abaje baturutse muri Congo, njye nari nturutse, hari n'abandi bari baturutse, hari Kimenyi wari uturutse muri Etats-Unis, njye nturutse mu Budage, hari n'abandi bari baturutse mu bindi bihugu ntashobora kumenya abaribo, no mu Butaliyani hari uhari bo nuko, ariko abenshi bari ab'i Kampala ngaho. Na Kagame icyo gihe niho yaje, kugira ngo niwe wayoboye inama ubwo, niwe wayoboye inama, hari abayoboraga inama, ariko Kagame yaraje aravuga officiellement, yari Kanyarengwe wari perezida w'umuza wa FPR, niho agomba kuyobora inama. Kagame nawe yagize icyo avuga, yavuga ibyo ku rugamba gusa nta kindi. C'était tout, icyo gihe Anthony militaire Tony de combat. Inama yari igamije iki se? Yari ifite kuri gahunda y'inama hari ikini ingingo zigwaga n'izi? Bari ntuza uburyo bwo gusansibiriza abantu, gusansibiriza gushaka abayoboke, yari objectif. Kandi baduha raporo nuko mu Rwanda bahari deja, ariko ibyo byo namenye ko harimo muri komite executive harimo witwa Jean-Marie Vianney wari ministre de l'Intérieur, de la Justice, de l'Intérieur et de la Justice w'umunyabyumba. Mugemana voilà. Mugemana ari muri komite yabo? Mugemana ari muri FPR. Reka dukomeze iyo nama rero, ubwo yari sensibilisation yo bavuze. Kagame se yavuze iki? Ko yaravuye ku rugamba yikomeje kuri bya Rwigema, mu magambo make Kagame yavuze iki? Ibya Rwigema nta byigeze bivugwa officiellement naho ngaho. Kuvuga ko Rwigema yitabye Imana ni Rutaremara wabitubwiye hari Bruxelles. Ntabwo byigeze bivugwa muri FPR directement comme ça d'une manière officielle. Kuko harimo amanyanga menshi. Reka Rwigema gupfa yazize d'abord ntabwo wumvikanaga, et puis politiquement parlant yari un élément gênant, bavuga mu Kinyarwanda yari umuntu yavuga ngo yari kidobya muri za porogaramu zabo. Niko umuntu yabivuga kuko ibyo bashaka. Donc je navuga ko mbese na declive ko FPR narimo ninjiyemo atariyo yaje gukomeza mu Rwanda, kuko principe zose za FPR zari zihari ntabwo zigeze zikurikizwa na gato. Batangiye guhiga abantu bakurikije ubwoko bwabo. Reba abaturage bahutumu ibyumba ukuntu bamerewe, reba ukuntu babakurikira kweza za Nyacyonga, ndetse ubanza benshi bararangije Ikibeho bakabarimburira Ikibeho, abandi bakaba barakomeje bakaja bagakwira imishwaro donc kujya muri Congo. Donc byari bitandukanye kure n'ibyo. N'umunsi wa mbere numvise uriya Majoro Kanyamibwa avuga ati Rwigema uwo munsi wa mbere twararwanya, ariko barwanaga n'abasirikare gusa, ntabwo bakurikiraga abaturage. Uwo munsi wa mbere. Umunsi wa kabiri batangira kwica abaturage, etc. Kandi icyo gihe niho Kagame yari yafashe intuza, kandi nawe Kagame ashyizweho na Museveni, kuko uwo munsi wa kabiri Babunyenyezi bari bamaze kwica Rwigema, ariko ntabwo bahise bapfa. Bapfuye quelques jours plus tard, iminsi nyuma ya nyuma irenze. None se hari ibiganiro bya Major Mupende kandi wari Kagitumba, narabyumvise yahamije neza ko Kagame yishwe na Bambe Rwigema yishwe na Kagame. Abantu nanjye ntabwo mbihakana, simvuga le contraire, ariko Kagame ntabwo ari yagiye ngo afate imbunda murase. Abamwishe abamurashe ni Babunyenyezi n'Abayingana, kandi nabwo ntabwo bari bazi ko ari Kagame. Probablement uwatangaga amategeko ntabwo yemeraga Kagame.
Museveni niwe wempoje Kagame kuri ntuza bari abasirikare. Mbese no kuvuga ko Rwigema bari baramusasaniyeho, no kuvuga ko wagira ngo na Museveni yashakaga kwapfa. Nawe ndabyemeza ko yashakaga kwapfa. Urumva ntiyumvikanaga na Bawunyenyezi, nabo bakavuga bati turamukuraho, ntiyumvikanaga na Kagame nawe bati turamukuraho. No kuvuga mbese ko yari hagati nk'ururimi urebye. Kagame kuba barumvikanaga batarumvikanaga ibyo ntabwo yatumwanyaje sinayitanga, kuko nzi ko bivugwa wiko batumvikanaga koko, kandi kuri ibyo numva se niko byari bimeze. Epi ko Kagame yari afite ikintu yatinyaga Rwigema cyane. Yatinyaga Rwigema cyane. Eske ni umuntu yavuga yaturuka avuga ko batumvikanaga ko ntaho bari bahuriye, na realite no mu rwego ntaho bari bahuriye. Ubwo rero nta nge umbabare, ariko Kagame munakora kari akantu kadashobotse muzi. Donc ariko Bunyenyezi we hari ikintu n'abahingana, hari ikintu koshoza, hari ikintu tashoboye gusesengura, ariko naje kumva plus. Okay. Kereka niba hari ikindi kibazo wenda niwagiye kubaza Barahinyura, urakoze cyane. Wenda ukaba wavuga uti iki ntabwo wakimbajije, reka nongere nkibwira abakurikira radio Inkingi kugira ngo basobanukirwe n'ibyabaye icyo gihe, kuko uri muri bake bari babibayemo. Hari ibintu byinshi mfite probablement nshobora kuvuga, ariko ntabwo navuga ngo hari icyo nshaka kuvuga ngubu. Nutekereza ko hari ikindi ushobora kumbaza ukaba nakugiramo akamaro, ubwo nta kibazo uzongera telefone tubivugeho, nta yapatsusi. Urakoze rero Barahinyura, ngaho komera Gaspard.